Nyambo nukuri ndakumva ari gukomeza kwihangana kuko igihe giciyeho ni kinini pe sibyo biragoye kubona umuntu uri ingenzi mu buzima bwawe ariwe muntu famiye yanyu irishingiyeho noneho yaragize amahirwe byibuze twe tuvuze ngo tubonye umuntu wari ugize amahirwe yo kugenda hanze agiye gukorera amafaranga menshi ubuzima bwacu bugiye guhinduka Nyambo ihangana ubuzima bwacu bugiye guhinduka ubuzima bwe bugiye guhinduka famiye yacu igatera imbere kubera ikintu kimwe cyonyine kitagura n'amafaranga menshi kitanahenze inzoga Nyambo tukabura umuvandimwe ngaho mbwira uburyo ubuzima bwacu bugiye kubaho mbwira famiye yanjye uburyo igiye kubaho Nyambo ndabyumva wenda inzoga nizo ntandaro yo kuba yarakoze iriya accident ariko rero nanone umenye ko ubuzima bw'umuntu cyangwa ubugingo bw'umuntu atari abantu babugenga uko byagenda kose buri muntu aba afite iherezo rye buri muntu aba afite inzira ye azaca mu buzima bwe bukarangira natwe turi kuvuga uyu munsi ejo ushobora kumva bavuga ngo cucu havutse iki ngiki sibyo cyangwa nawe ariko tuba tugomba kwihangana ndabizi ko ari wowe wari uhagarariye famiye ndabizi ko byose ari we mwabikeshaga ariko nawe ugomba kuba intwari ugomba gukomera nerekera mwinginga Nyambo none cyamubwira Frank wavuye ku nzoga buri munsi agataha yasinze buri munsi agataha tukagira ikibazo muri famiye ngaraza kugikemura mu gitondo akamwe ngo yaguremo inshuti ziwe ako ntabwo natekerezaga ko ari ryo herezo ry'ubuzima bwiwe hari inzoga n'ubundi stili zizamutwara Nyambo aho ugomba no kumva ko n'ibyamubaye hari ibyago yagize ntabwo yapfuye kubera inzoga kuki wumva ko inzoga ari cyo kibazo icyo kintu cyamutwara se iyo atagenda ngasinda twari imodoka yasinze yabaye ibyatsi ijye kumujyana yakoze amakosa yego n'arekera ubu ngubu abari hari gusa Nyambo ni hari abantu banywa inzoga bariho ntabwo nini ibyago utekereza se ko we yari ahaza ubuzima bwe ni ibyago yagize ikindi nawe ugomba kubyakira ukanamubabarira akaruhuka mu mahoro ntabwo njye nakira ko nazongeye kubona musaza wawe ndamukundaga Nyambo nukuri nkurikije igihe giciyeho ugomba kwihangana niyo mpamvu usigaye urwara n'umutwe udashira Nyambo ihangane bizarangira usibye we rero kubera afashaga famiye gutya ako naramukunda niwe muvandimwe nagiraga twumvikanaga wamfashaga mu buzima bwa buri munsi nakundaga twabwizanye gukura nta muntu n'umwe mfite wo gutaki ndakumva kandi ntabwo byoroshye gukwiye gukomera nawe ukwiye gukomera ukaba intwari byibuza nawe uzakora cyane uzagira icyo ukorera famiye ihangane ikindi nukora ariko ntabwo bisubije ko umusaza wanjye azagaruka ntabwo azagaruka kugaruka ko ariko mureke aruhuke mu mahoro basi mubabarire ikindi ureke mu kanwa kawukuremo inzoga ijambo inzoga buri gihe inzoga menya ko buri muntu afite iherezo nanga inzoga nsigaye nanga inzoga niyo mbonye icupa ry'inzoga numva n'inganda z'inzoga nazifunga mu buzima bwanjye nta nubwo nyine no kubona n'ikintu cyitwa inzoga cyangwa umuntu w'inzoga mu maso yanjye Nyambo ndabizi kuko zantwaye umuntu wari ingenzi mu buzima bwanjye ndabizi ejo wambonanye icupa hariya sinzi wari umuhitanye ariko nyine ihangane mbabara niba ntabwo ndanusongera kuyinywera ntabwo nzongera sundi wazivuye ushaka ko nawe nzakururira inshuti yanjye Nyambo ntabwo inzoga aricyo kiba kose kuki utumva ko ari ibyago se ubundi wabiki Nyambo okay ngaho ndaziritse basi reka kurondakari ntabwo nzongera kuzinywa ihangane basi mwana we Nyambo shaka komera nuko nyine watinze ariko
ntabwo ari njyewe nahuye na jam ikomeye cyane. It's okay. N'ubundi se ko abo tugiye gusangira n'undi batari soza kwitegura nta kibazo. Okay, Imana ishimwe. Ariko ubutaha nyine ntuzakirwe kuko urumva aba ari nk'abantu bakoreye kugiye nabo ubu tuba twabakereje. I'm sorry kabisa. Sambara sentire twakererewe bihagije. Okay. Tugende tugukererwa se kandi ubwiye ko batarasoza kwitegura n'ubundi. Okay. Ntabwo baritegura neza. Wewe neza ariko. Yeah. What? What? Ibyo ni byo kunywa. Ubwo mbwira ukuntu ushaka kunywa inzoga utwaye. Come on. Abundi si inzoga? Yeah, ariko ntabwo ari nyinshi nko mu rugero. Mana yanjye. Ibyo kubona intwaye bwo ni kamwe mfashe umpamagaye mpita nka what? Honey, calm down. Sinumva n'ikintu wari. Reba do. Unywa inzoga? Ndabizi ko ari bibi kunywa ntwaye ariko do. Mweho rimwe. Unywa inzoga? Come on. None uko ngira ikintu cyo kunywa inzoga utwaye. Ntabwo mwe inzoga nyinshi. Umva ngusobanurire. Calm down. Nta kintu kimwe dushobora kuvugana ngo twumvikane. Listen. Ntabwo ruzi ko se ko inzoga. Ntabyo narinzi. Inzoga ko ntabwo inzoga. Nta nibyo nkeneye kumenya. Wifatisha izo ntoki zafashe inzoga. Umva ngusobanurire. Reka nisobanure. Okay fine, nabyo nsobanura kuko ibyo nsobanura byose n'undi ntabwo byahura. Ahubwo ngiye reka nkubwize ukuri. None se sheri ko mbona ubigize ibintu bya what? Tukaba tukiri muri process yo kumenyana, hari byinshi ntarakubwira, hari byinshi utari wakambwiye ku buzima bwawe akongiye mu inzoga. Kureba ikintu cya mbere nanga ari inzoga. I didn't know that. Ntabwo nari mbizi. Okay, mvura no mbikubwira mbikumenyesha. Yes. Shema nanga umuntu unywa inzoga, ndamwanga. Come on. Icyo ngiyeho kandi nta nubwo ushobora gukundana n'umuntu unywa inzoga. Sheri, uretse gato. Bisobanuye ngo ibyanjye nawe bira No. Nakubwiye ngo nkoraho. Rekera aho ngaho ndakwinginze. Nanjye umuntu unywa inzoga nyinshi ndamwanga, you know? Izo anywa zose. Ntabwo ngiye nshaka gukundana n'umuntu. Ntabwo nari mfite gahunda yo kuzabiguhisha, nzi ko nzabigusobanurira ukabyumva, ntabwo ndi umusinzi. Okay, ndabimenye. Ndi umuntu ariko ntabwo ndi umusinzi. Unywa kugira ngo bigende bite? Inyota gusa, kamwe gusa. Ntabwo anywa amazi. Inzoga si zimara inyota. Iyo nyweye kamwe tukaba gahagije. Tubiri cyangwa umva rero usobanuye. Ngewe ntabwo nshaka gukundana n'umuntu unywa inzoga uko byagenda kose niyo yaba atayinywa yihumuriza gusa. You serious? Ubwabyo ni icyaha kuri njye. Ugeze mu inzoga shirizi kugira nabi ku buryo uzangurungana gutyo. Ugabanyijwe abantu batatwumva dushwa. Ntabwo ndi umusinzi. I can take 1 2 kuki se utazihagarika zo? Kwanza nubwo okay. No. It's your choice. Okay. Twabiganira. Na ikintu nakimwe cyari cyo kumbwira. Wirakara cyane. Gamaze ngo. Shema. Ntago nakomezanye nawe unywa inzoga. Biragoye ngo unyibagirwe. Banza wumve biragoye gute ukora kwiti ku kintu wanye na kimyaka yose. Unyibagirwe mu buzima bwawe. It's a process. Urazireka ntago zireka. Ni urugendo. Kamwe, tubiri, dutatu. Niba rero ibyo byose nibidashoboka guhita uzihagarika. Njyewe nibagirwa mu buzima bwawe. Okay, nta kibazo. Reka kubihagarika ukomezanye nabyo. Uretse ko binasobanuye ko niba wayitundika kuko nanze kureka inzoga umunsi umwe gusa ubundi si ubwo wankunda gishaka. Okay, nta kibazo. Wese kuki utahagarika ikintu kubera ko njyewe? Ni ibintu birenze kubahagarika ikintu kubera umukunzi wawe. Reka twumvikane. Sibyo? Listen. Shema ntabwo nshaka gukomezanya nawe w'inzoga. Niba ushaka ko dukomeza nyezihagarika, niba utabishaka ngura mu buzima bwawe wakomeza nkazazirika gake ntabwo ibintu byoroshye. Nakubwiye ngo nyibagirwa nanjye nkwibagirwe ukomeze ubuzima bwawe nanjye nkomeze ubwanjye nta kibazo.
Nyambo. Bite. Meze neza. Nose uri mu biki? Nonda cimira vumba. Niho kurerwa inkorora. Kandi urabizi abantu ba kera ntabwo baba bashaka ibinini iki. We nyine abayumva bora ari mu binywa gake. Ibyo se nibihagije? Yabizi kwanza mbwiye ngo nzane byinshi ngazanga iminsi myinshi. Kandi kire bintu sibone bihagije. Maze kwikarabira maze kwiyambarira mu kishati jya kunshakira imiti y'inkorora. Nigendeye. Nsumeze. Ni sawa. Makuru y'imizi. Imizi? Kuvugana nawe nijoro ngira ngo urananiwe. Aho bayiki? Sha. Isumbu gusa narinaniwe. Undi narinaniwe. Kandi wanamagaye nijoro nawe urabizi ari amasaha rwose bisa neza ijoro. Babwije. Ahubwo se kagira inkuru. Wamamagaye shawo biranungura. Killaman utajya kumamagara. Kamamagaye ijoro. Kamwe ngo hari ikintu ashaka kumbwira. Ya, kintu ushaka kubwira nyine ndashaka uzanshakira umwanya nyine twicare tuganire mba ntacyo bigutwaye. Shakira kuva duhuriye hano mbe ngo Nyambo. Kintu ushaka kubwira ntabwo ari ikintu cyo kubwira mwanga kandi nanagutunguye. Ukiri wajure kizorenge. Kimbwirire hano nanave hano nyizi. Menye nyine ngo Killaman yambwira ibintu niba ushaka no kumbwira nyine kunyibutsa ubuzima twakuranyemo kera umbwire niba nyine sinzi icyo ushaka kumbwira no ako nyine wakimbwira nta kibazo rega turi inshuti. Nyambo nubwo bitari cyane bitaziranye cyane bigiye kuri ariko waretse nkaza kuza kukikubwira nyine ufite umwanya ufatika nyine wagira urabizi ko ndi mu bantu ba mbere bagira amatsiko kuva rero nkubonye ntabwo ushobora kuncika nubwo ubu nayimvise ko ahantu ngiye kujya muri nje mu biki kuguye nkureka nkakomeza hako si ikintu ugiye kumbwira hari ahantu tugiye gutera wabaye ikihebe baze nkubwire ninyikubwira ntabwo uri bucyange ikintu ushaka gusaba ntabwo uri bukinyime nimba nyifite ndakiguhereza ndabizi ko ugifite nyine banza nyemere ko utari bukinyime nyine wasanga ari ikintu kinsaba kujya mu rugo tujyana mu rugo ngikuze nyiguhereze nta kibazo wigorana ikintu ngiye gusaba uragifite ahangana none ndabizi uvukanye nacyo ukurana nacyo ruvuga ngo ntabwo ari ikintu cyansaba kujya kukimera mu rugo nanga turi wakimera sibyo izina rya Yesu so rero sinzi kira what iki izina rya Yesu ni biki nyine urumva ni ikintu nashaka kugusaba kubyumva ni igiki nyine okay kanyikubwira nashaka kira warahindutse nahindutse neza icyo kintu ni igiki umutima wawe nashaka gusaba urukundo sinzi nimba wenda mubutse cyangwa se byari kunsaba kubanza kubicisha ikanarange sinzi ntago ndi umuhanga mu gutereta ariko nzi ko iyo nkunze umuntu nyine birangora nyine kubihamana Nyambo uzi imyaka maze mfite kino kintu mu mutima wanjye nshaka kuzakubwira ko mara ngutinya mfite ubwoba uzi inama nagishije inshuti zanjye bakambira ngo byibuze b'umuntu w'umugabo sinzi nimba mbaye umugabo bwa rimwe basingerageza kuvuga ikindi ku mutima no kugusaba uko wakwemera kumbera umukunzi ariko sinzi impamvu nangiye kugira isoni n'ubwoba ndumva mu nda yatangiye kundya ariko harya naringiye uri gushaka uri gusaba nukumva nakuze nkubona ugenda ukura uba mwiza nkubona umera imisatsi kera wagiraga imisatsi igwa ku kibuno uri kubyumva baza kuyikata noneho ari n'igihe wigeze kubyibuha nyuma yo kubyibuha urongera uranuka nagukunze ubyibushye nanagukunze unanutse ari igihe wigeze kuzana agaheri hano ku gahanga nako nagukunze nkukundanye n'ako gaheri kawe kari ku gahanga uri kumva ndakomeza ndagukunda Nyambo noneho nkajya nshaka kuza kubikubwira nkakomanga ku muryango w'iwanyu nkongera ngataha nabivuze ari n'igihe wigeze gutaha uri kumwe n'aba Clementina muri gutaha nshaka kuguhagarika mu bikubwira bavuga ati ushaka kunkatira bakahita banseka n'ubu ndabizi nyine ugiye kunkatira ariko basi bwarimwe ndabohotse ku mutima wanjye Nyambo ndagukunda byanyarwo nabyemera urukundo rwawe nyine bubaze ko nawe abakobwa bose bo muri quartier nsigaye mbona
nazi na forume babaremyemo nimba Imana yabaremye mu fu ya kawunga yowe ikakurama mu fu ya pate jaune basi kuko n'amavuri y'inzobe no kukura mu maso byananiye ako sibye nibyo wanze wari maneko wanjye ko ndumva gahunda zanjye zose baguziza ari igihe wigeze kujya mu kwezi utuma umukozi padi aje kwa kazungu arazibura ngenda nibiza assistant azimuhanda mu tubo mubwire kuziguze ko nako nagakuga ku butwari nakoze ariko nyine nkabura ahantu nahera nza kubwira navugishijwe so batera gusa mu magambo make ndagukunda nta kintu usigaje kongeraho ndifuza kuba umukunzi wanjye nyine nashaka ko tuba njye nawe tubashira ishusho hazo ndufite imyaka ingahe ufite imyaka ingahe mu rukundo ndi ikigoryi mu rugutereta tsinda umuhanga ariko nyine baze ko urukundo nyine rubinduye mfite ubwoba okay so rero nyine nkuko bimbwiye wabitekerejeho nanjye reka ngende mitekerezeho ko nyine nibi bizaba bikunda ubwo nzagusubiza nakundi urakoze kunkatira nyine nari mbyiteguye kugusubiza ariko ntawe bihuriye no kugukatira cyangwa wihaye igisubizo ndeke no kubitekerezaho genda ubitekerezaho ufata umwanya ko njye ngukunze imyaka rwose okay nganwa zimiravoma so nkunda se nganwa zimiravoma naringiye okay ubwo rukundo noneho ntago ruzaza ntese umuntu ukunda niba udashobora kuba wamufasha akantu agusabye ariko nta nubwo gutereta umukobwa bivuze ko agomba guhita gutwara uko yishakiye njye ni akantu gato musabye oya kugira ngo ndebe ko byibuze tunakundanye wajya unanyumva byibuze none ndabona oya ugufata bino bintu nkabitwara byagufasha iki ko ntanaguherekeza nyine nkagenda kugeza n'iwanyu no mu cyumba nkagenda nkahakugeza nibyo nashakaga rero ko mukunda nk'uko imvura Yesu komeza useke ni kazi kawe ngewe imipango nkubwiye ntutayimfasha tuzajyana washyushye unkatire se rero ko nanjye hari ahantu nzongera kuguherekeza okubisa karuzi rivuye muri salo wagira ngo nibwo ugiye kugenda aka kanya sikambereye ahubwo ikibazo kigudi bashyize mu bita nkimaramo kubera kugumiza nkoramo azundi uri gukora miso yango harimo imbaraga se cyangwa inda umva si ibyo tubyihorere rata kugwerekeza urabizi ni ihame kuri inshuti yanjye magara mvuga history rero hari umutipe nyine uri kunereta yansabye urukundo ariko nyine ntabwo ndamwemerera ariko mfite gahunda yo kumwemerera kubera ko nyine iyo nkurikije karagiteri ziwe n'ikisi niwe maribo wacu usikara buri gihe njya mu rukundo ntutekerejeho icyizere mba mfite ni uko uba wabanje kureba neza ko ibintu byose ukunda bifite niba uri umuntu wa mbere ushaka ko njya mu rukundo ni wowe none irago urukundo ni rwiza shingiro none iyo ngize amahirwe nkahura na Franka ufite umutima nkahura n'umuntu ufite umutima nk'uwa Franka wawe rangize nkuru kwanza buretse kuzica hanyuma nyine Segira tutuntu tubiri twonyine uzanyanga cyaka rushaka kukinyicisha wowe mwa nizo uramuki so tunyi dukonje se nuko dusigiye muri firigo kuruma baragushakisha ndamubye akashira mu tundi nyedo okay nawe kangaka uri tugafata tugire bataragira babarira close ari ibintu byo kunywa inzoga no munsi ntabwo ari muri mode yawe inzoga barayikoze kweri ubuje gutuma ntekereza kandi mfite akazi mu kanya kandi urabizi ngiye nkwenye mfatiraho umwana rero kamubwire bajye vuga ngo akimana kaza gatinze kaze mvura ihise byose ni ikigo ejo isoko yahise nkagategereza nkakabura ejo ko ari agateka mutwe muri iyi minsi umunsi ubundi akamuhana nawe se ako kantu bahora bavuga kaba agateka mutwe ubundi ngo kazaga imvura ihise ejo narategereje mu gitondo kugeza nimugoroba imvura irahita kanga kuza rero wowe reka twinywere no please uyifungure uzi ko urayinywa
utatumita umwuka nyine kumva nshaka kumwemerera none ukuntu uri kubimbwira wisetsa gusa uri no kumutekereza nyine ndi kumva arimo akantu tu ninde rero uwo mutiba ni wayi ndamuzi cyane nawe nzi ntabwo ndababonana ntabwo muzi aha ako nyine njye nsanzwe nziranye nawe ahubwo nuko nyine utamuzi wowe hanyuma nyine ngubu namubwiye ko ngimuhereza igisubizo mfite gahunda yo kumubwira yego mba numva nyine ekize yego ako nyine Imana izamfashe nyine nazambaza mumaranye igihe umuntu ugiye kubwira yego ni oya ntabwo tuma nyine okay dusanzwe tuziranye biri aho nabwo ntabwo ari cyane nyine koko ndi uba wenda abamenye n'umuntu w'agaciro kinini mudahura mukazongera guhura rimwe muhure mu muhanda ukamusuhuza nawe agacaho nawe ukagenda nyine atari wa muntu wamuziranye uzi byahatari ariko mwaraganiye nyine bihagije nyine aho ibyo wanga byose nta kibazo mwarabiganira ibyo turabiganiraho just nyine arambwiye ngo nyine ngiye nakumenye kera nyine ngiye ndagukunda nifuza ko tujya mu rukundo nyine ibyo nibyo bakobwa kandi nyine ngiye kubitekerezaho nzagusubiza none so mutipe we ntago inzoga nk'abandi ko nzi ko abantu bose ari cyo kibazo mwe Imana yanjye we mu izina rya Yesu ntago inzoga kuko okay mana noje nanga kumutwanye n'inzoga nyine reka nkubwire nkurikije ngiye gukunda buryo tuganira tibya ntanzoga nshaka umwana ufite ngiye ejo si weekend nawe sigara mbere nk'abatu ndarara nzinywa wowe dore ko ndaheza akazi saa 10 nizeye ko saa 10 tuzo gutatu hindura kabari ka ubundi inzoga zo mu rugo ntabwo ziryoha inzoga zo mu rugo senze iyo urimo utoto zitangiye no urayibuguye zaryoshye nabaza nyuma nawe ugira akagapfundura imana akuru nta nzoga yengetse nk'ingi y'inzi kabisa ejo bundi narwaye utugripe twatewe n'icyaro ubuyega bw'umuhondo bwadutse shayi simano wabite ibyo zamure ejo bundi ndabizi njyewe iyo tuganiriye nyine bari kumbwira ibintu by'Imana iyo ngiye kuryama bari kumbwira nyine ngo Imana ikurinde wibuke gusenga kumva nyine abari kungira inama zo mu buzima busanzwe tekereza atangwa inzoga none si byo ngibyo nibyo utekereza cyangwa niko kuri mwarabiganirira bikubwiye ntabwo ndabimubaza kwako nyine umuntu uvuga ibintu by'Imana arumva nyine ari umuke nose kuvuga ibintu by'Imana no kunywa inzoga bihuriye ushobora gusanga rega zinywa nicyo kibazo nyine ugomba kubimubaza mbere Yesu mwami oya nsanze ngo inzoga ho n'uburi kuvuga ibyo kuba yanywa inzoga nkumva urukundo rwo rutangiye kuzamuka mu ningiro ikibazo rero ufite ni iki ngiki uburyo wangamo inzoga ubutekereza ko n'abandi bose ariko bazanga kuba wowe wanga inzoga ntago bivuga ko n'abandi bazanga hari abazikunda hari n'umuntu usiko kunywa inzoga nta kintu bimutwaye yes hari abatazinywa ariko nuzinywa ntago ari ikibazo kuko hari abantu banywa inzoga ntihagire ikintu kibi bakora oye kuba zinywa ntago ari ikibazo ariko njye sinakunda n'umuntu unywa inzoga urabizi niyo mpamvu rero ugomba kubanza kumenya mbere yuko ujya mu rukundo nawe shaka nekeze katazinywa kuko zinywa ntago twakora reka Nyambo ubwo nubujije kuki urinda gutekereza ko atazinywa uramutekerereza kubera iki wabimubajije n'ubundi turajya guhura ngiye kumuha igisubizo uko ndamubaza mbere yo kumuha igisubizo mubanze mwicare muganire wenda niba muri busangire urebe ikintu afata nawe icyo ufata biragenda biguhereza nyine situation ukuntu imeze munaganire ariko wewe ubwawe utobore umubaze ati se inzoga cyangwa se yara kantu gasembuye cyangwa karukoro ujye ufataho wumva igisubiza guko kuko ushobora kuba uri kwibeshya wowe ugasanga arazinywa Imana inabare pe sanga ze kunahita okay reka ndeke gukura muri mudo reka twishyiremo katazinywa ariko ubimubaze oya kubibazo ndabimaze ugomba kumva ijambo rimuvuyemo agazinywa aha ntacyo tujye kwitegura before yuko ibyo kumura tubanze tujye kureba uwo tukigiye muri gahunda banza ntekereza tujye muri gahunda zawe ubwizawe zangiza zirabanywa ashyushye yenda kurakura konzwe nashyuha Nyambo naranyweye mbere yo kumara akazi kamwe konyine kamwe ukubizi nango kamwe ukunze reka nyine ubundi baravuga ngo dawa ya moto ni moto
nukomeza kwigira gutya n'ubundi ziraza kurwaza mpaka ahubwo yishyiramo kamwe dabaye moto ni moto nyine inkwe kamwe ugura byumva nyine turi ikintu kizimya umuriro n'ubundi ni umuriro nimba iyo hango filimo n'iki umutwe kiri kukurya ushatse washyiramo akangaka narango hafite amoke kandi nshaka gukora akazi ndikubye nyine ubushize narazinywe ndivuga ngo ndikunywa 2 3 mite nkora akazi ariko bana ricaye mu gihe mwicaye ndi kunywa nshigutse maze kunywa gacuna kwa kanya rukizwa kuri narike nzoga niki cyangwa kunzoga wese kuziretse ubu ngo ibyo bintu bye ntabwo ntibikora na gato imbaro ngira ikintu cyangwa kunzoga ukunzi wo nimba nta cyazi gukuraho gapfundura cyangwa nkagupfundura ntabwo kumenya ko binshiramo reka kundeba gute ko asa wowe yakuri ubuzu ko bakamaki ako none hari ukuntu abantu biga agacupa ukuntu baba baragakoze kureba neza pe gahita gatera ubwuzu cyayi n'uriri yawe ubuze ko mbizi neza wasanga ari bakurode cyangwa irike se bashe gukurikiza kandi bavumbye nabo ntibakora kumenya ahantu zawe ntabwo reka mpanagure neza naho se naho yego ibintu byose bigenda murebe ukuntu bimeze asa ubundi wari urakira ndaho dore nawe ngushyira yewega nta n'ikintu uri kunyashyiriza Nyambo wowe SAVA meze neza meze neza ameze neza nta kibazo nanjye meze neza